Imana mureke mvuge imbaraga z'uyu mukunzi wanje bavuga no gukomera k'uyu mukunzi wanje mureke mvuge ibigwi z'umwami wanje bavuga no gukomera k'uyu mukunzi wanje mureke mvuge ibigwi z'umwami wanje bavuga no gukomera k'uyu mukunzi wanje mbese mugize ukunari twari mutambara mwanya waba muto cyane ukomeje kumuvuga mbese mugu uko yagwananye na Gideoni yo kanesha Abamidiyani igihe cyandenga nshuti ukomeje kumuvuga ariko ndavuga gatoya kurupfu yapfuye uwo yatewe imisumari yo mu biganza aterwa n'imisumari yo mu birenge yambitswe ikamba rya mawa mu mutwe abantu bose bavugaga yuko yakubiswe n'imana iramuvuma abasore n'abakobwa baramwihakana bati yakubiswe n'imana n'umwami mwiza n'umwami mwiza yesu n'umwami mwiza n'ukuri yesu ni mwiza we n'umwami mwiza n'umwami mwiza yesu n'umwami mwiza yesu n'umwami mwiza n'umwami mwiza yesu n'umwami mwiza yesu haleluya haleluya Mani wa humugisha. Asante sana papa wa mchungaji. Gwendo. Subiramo. Uyo ndiri mbuyiciyemo. Subiramo kabisa. Ah. Ari ya maraso ya Yesu aranangaza. Ari ya maraso ya Yesu aranangaza. Ari ya maraso ya Yesu arakizingwara. Ari ya maraso ya Yesu arakizingwara. Yageza kumusambanyi arabireka yagera kumushura nawe akabireka yagera kumwisanyi nawe aca bugufi urumva ko ari amaraso afite umumaro urumva ko ari amaraso afite umumaro n'umwami mwiza n'umwami mwiza yesu n'umwami mwiza yesu n'umwami mwiza Yes, azavuga rimwe umwijima ukaba uwo ni Yesu afite imbaraga zo gukiza indwara ariko Yesu ni igitangaza subiramo ngo wari wibereye mu mutuzo juru ryose bigusingiza urudaca wari wibereye mu mutuzo mureke mbabwire amakuru matoya kuriya Yesu yari afite ubushobozi bwo kuvuga aririya ibwami ku mana impumyi zigakira ibyaha byacu bikababarirwa ariko yabonye atari ngombwa aravuga ati wapi reka nkore n'urugendo arazinduka aratembera agera kwa Petero curanga ah ariya maraso yavuye aranangaza ariya maraso yavuye aranangaza
Ariya maraso ya Yesu arakizingwara. Ariya maraso ya Yesu arakizingwara. Yageze kumusambanyi arabireka. Yagera kumushura nawe akabireka. Yagera kumwishanyi nawe atabugufi. Urumva ko ariya maraso afite umumaro. Urumva ko ariya maraso afite umumaro. Aririmbe kanda papa turanga ariko kugira mugenzo ngo ari ya maraso Yesu Kristo nabage ari ya maraso akugirira umumaro akugirira umumaro papa akugirira umumaro kabisa shiramo igisirimba gito ukiri uririmba uyobora iyo ndirimbo asandi Yesu nta mutambuke wo sandi mana we Lekeria sovege vaya. Ah, hagira bantu bangaye bafata mikoro. Bima, kanari wasilo ve. Pambra sikaya on the zina la faka. Pambra selevege. Isira yukuri, ukwizera uwabambe ariwe Kristo. Niwe rembo ryiza, bitwinjiza mu bwami bw'ijuru. Abagenzi nubwo baba baswa ntibasayoba nubwo yaba umwana muto azagerayo abagenzi abagenzi nubwo baba baswa ntibasayoba nubwo yaba umwana muto azagerayo abagenzi abagenzi nubwo baba baswa ntibasayoba I'm
Thank you.